Ndakwifuriza kongera guhura n'Imana bundi bushya muri iki gitondo. Umutima wawe wongere kunezerwa Imana muri iki gitondo. Umutima wawe wongere kwishimira Data muri iki gitondo. Umutima wawe wongere kwishimira Imana muri iki gitondo. Ndakwifuriza igitondo cy'umugisha. Ndakwifuriza umunsi udasanzwe. Umarira mu mibabaro, abutabazi bubayo. Aho niho navuye, nimumarira sinasubirayo. Turize imbere y'Imana muri iki gitondo. Umutima wange wongeye guturiza imbere y'ubwiza bwawe Data muri iki gitondo. Ngiriwe undi munsi, ngiriwe andi mahirwe, ngiriwe ikindi, ngiriwe undi mugisha. Namenye impamvu yo kuba ndiho, namenye ikintera kuba ndiho, nasobanukiwe n'igitumye ndiho. Data nyiribihe kandi we nyiribambe, menya impamvu yo kuba ndi hano, menya impamvu yo kuba bukeye, menya impamvu yo kuba nisanzeho. Data, iki ni igitondo kidasanzwe, iki ni ikindi gitondo cy'umugisha uduhaye kugira ngo tukinezererwemo. Isi n'abatuye isi, abahanga, abanyabwenge n'abaswa, abamenye n'abataramenye, kandi abasobanura n'abaceceka, abatunzi batunze ibya mirenge ku ntenyo, abakire, abakungu, abaherwe, abatindinya kujya n'abahanya, n'abakene, abagufi, abarebare, inzobe n'ibikara, abateye neza n'abateye uko nabi, bateye uko bashaka n'abateye uko badahisemo badashaka, abagurisha n'abagura, ndetse hari n'abandi kandi bari mu byabo, abafite imitima myiza yo kuba abavandimwe beza, bakabera ababo umugisha, n'ab'impaka batashaka kubera abandi umugisha. Hari abishyuzwa n'abishyura, bagomba kwishyura n'abishyuzwa,
hari banyira amazu n'abayabamo hari abagenda n'abagaruka abatwara abandi nabo bagatwarwa hari abafunga n'abafungurwa n'abejo bigahinduka kandi kuko izuba riva n'imvura ikagwa kuko bucya bukira umunyarwanda aribaza ngo amaherezo azaba ayahe kuko none bucya bukira none amaherezo azaba ayahe hari abivuza hari n'abavurwa hari n'abapfa hari n'abashyingura n'abashyingurwa hanyuma bavutse uyu munsi barishimirwa n'imiryango yabibarutse hanyuma ejo bazakura ejo bundi bakure buke bige bamenye ubwenge batangire kumenya isi turimo babatangire kubona nk'ibyo baje mu isi batazi iyo bajya bumvaga mu isi ari ahantu handi heza baje ariko hari habi ibyo byose rero ni uko byaremwe ariko hari n'umuremyi umuremyi waremye agashyiraho barya bose agashyiraho birya byose hanyuma umunyarwanda aravuga ngo umutima w'umubaji w'imitima ntiyayiringanije iyo imvugo y'abanyarwanda kandi abanyarwanda bakavuga ngo imana yirwa ahandi yajya gutaha igataha u Rwanda bashingiye ariko ntibyatumye benshi batajya mu mandwa abandi bajye mu gupfumuza mu bapfumu ariko bari bazi ko hari iyirwa ahandi igataha i Rwanda bari bazi ko hari iyabumbye u Rwanda ya Gihanga bavugaga Gihanga wabumbye u Rwanda hanyuma bo bose berekezaga kuri wowe iki gitondo rero hari wa wundi wavutse hari wa wundi wakuze muri ubwo buzima hari uri kunyumva muri iki gitondo turiho turasengana yazindutse ariko yumvisheho nanyuzemo abo navuze nawe hari aho yisanze kandi muri iki gitondo turi kumwe kuko Imana yagennye abagabo igena abagore hanyuma iduha n'urubyaro kugira ngo uwo mugisha ugende uvuka wiyongera nk'uko urubuto rwera rugasaza rukabyara izindi mbuto zigasigara zera zimwe bakanazitema bakazirimbura bakazikuraho zirashaje bagiye kubaka ariko nanone hari urubuto rwahavuye rujya gutorezwa ibunaka narwo uyu munsi hari ahandi ruri naho rwakomotse nguko uko mu isi abawe waremye abana bawe turiho nuko tubaho nuko turemwe nuko twisanze nta ruhare twigize tubigiramo ngo tuze mu isi umuntu wese yabaza ngo ku kindi mu isi mu mibabaro naje kumara iki aye nabirwa bitukagura ngo wandemeraga iki kuki wandemye ubaza n'umuremyi ariko ntago ikibumbano kibaza uwakibumbye ngo kuki wandemye gutya kuki wangize muto akaba munini kuki wangize vazi ukamugira inkono kuki wangize iki ngiki ntabwo ari cyo ntabwo ibyo ikibumbano kiri bujye kubaza umubumbyi ngo kuki wandemye ahubwo umubumbyi azi impamvu yaremye azi impamvu yabumbye icyo kibumbano yari azi ko hazavamo itasi ikanywa icyayi igakora n'ibindi yari azi ko muri iyo bumba hazavamo isahani abantu bazariraho yari ayo hatunganya igikoresho umubumbyi hanyuma data umuremyi Gihanga waremye yari abizi neza ko wakuremye uzatura aho utuye uyu munsi uzabaho uri uyu munsi
arakurema agushira hagomba kukureba kandi akureberera kuva mu gitondo kugera mu kindi gitondo. Azi impamvu yakuzanye ku isi, wikwicira urubanza, wikwitukagura, wikwiburanya. Data umubumbyi, umuremyi, gihanga, azi impamvu yakuzanye ku isi mu izina rya Yesu Kristo. Nusenga ntuzavuga ngo kuki naje mu isi. Nusenga mu gitondo uzindutse twibatuye, uzamubwire ngo data ndagukunda, ni wowe nkunda, kuko ndi ikibumbano cyawe. Menya impamvu ndi mu isi, nuko washize mu isi ngo mbe ikibumbano cyawe. Urebe ukanezererwa, kikuramya buri munsi, kiguhimbaza buri munsi. Uzi impamvu washize mu isi, isi nyirimo nayigezemo. Isi ntuye nasanze ari amarira gusa, nasanze ari agahinda. Navutse bavuga ibibazo, none uyu munsi ndashaje, biracyari ibibazo. Ntago nigeze ngemura n'umuntu ambwira ati ngewe ndi umutunzi, mfite amafaranga. Kandi impamvu ni uko mu isi ibintu byose tubyishyura, cyane cyane muri iyi mijyi. Niyo mpamvu kenshi n'abasenga barasengera amafaranga, barabafite amadeni. Sinzi uwanyandikiye afite amadeni menshi, ndabizi uriho uranyumva. Data akuramburiye ikiganza kugira ngo akomeze umutima wawe, aguhe imbaraga z'umutima no gukomera. Yewe ubwo ubona urira, wabuze yo kwishyura makenya, hari n'uyo afite menshi menshi cyane. Mu ijuru imbere y'Imana, haleluya, uyu Yesu wamennye amaraso akitanga akagucungura, aravuga buri munsi, avuga ngo uyu ni umwana wanjye, uyu nawe naramucunguye, uyu nawe namumeneye amaraso, uyu arankeneye, uyu akeneye ubutabazi, ndamuha ubutabazi kuko akeneye ubutabazi. Ijwi ry'Imana rirakongorera muri iki gitondo kandi riravugana nawe muri iki gitondo. Icyampa ugatega amatwi, wamara gutega amatwi ukumva gusenga kwanjye, ukumva gusenga sengana nawe muri iki gitondo, nanjye nkagirirwa umugisha ukumva ko hari undi dufatanyije urugendo rwo gusenga, hari undi dufatanyije umugozi w'inyabutatu wo gusenga. Turabwira data ngo mu isi aho wadushize ngo tukuramye, ngo tuguhimbaze, niho turi, niho dutuye, niho tugendagenda buri munsi, niho birwa batugaraguza gati, niho birwa badukoresha ibyo bashatse, niho birwa badutuka kubera ko baturusha, niho birwa batujoga kubera ko batatwumva. Aho ngaho niho dutuye, niho tuvuga ubutumwa bwawe bakatugira abasazi, niho dusengera tugasengana n'abo dushaka, tugasengana n'abatabishaka, tugasengana n'abishaka, tugasengana n'abo dukunze, tugasenga n'abo tudakunze. Kubera iki? Aho mu isi niho turi. Aho umuntu yitegereza undi akumva nta mukunzi aramwanze, aho umuntu yitegereza undi akumva aramukunze nta mpamvu, aho umwana afata umwanzuro agasohoka mu rugo agataba ababyeyi akagenda, aho umubyeyi afata umwanzuro uciriritse agata abana, yitwa umugabo, yitwa umupapa, agata umugore n'abana agasohoka akagenda kandi ari umugabo. N'abagore barabikora, agasohoka akagenda. Umusore akagukunda, yamara kugukunda nawe agatangira ukabona urukundo rwaje umuriro ukakwakamo, ejo wajya kubona ukabona gusigiye inda arigendeye, ugasigara wasuyura witsamura wakorora ucira upfa nabi wenyine.
iyo si data niyo dutuyemo ni si ibitaro byinshi bya CHK bya Faisal ni si ibitaro ni si ama clinique ni si ama pharmacie ni si ama banke ni ho dutuye ni ho wadushize ni ho turebera ni ho ducungira ni ho tugaburira ni ho dutuza byo bitaro tubiryamamo ijo bamwe bakabigwamo bandi bagataha nubu hari abariho barashira mu mwuka hari warayushize hari ubushire mu kanya ababo bararira barafite agahinda kenshi kubera umubabaro wo kubura ababo bakundaga iyo si niyo dutuyemo niyo tugendamo ni yasi dushakira mu buzima bikanga ni yasi duterateranyiriza mu buzima bikanga ariko twamenye impamvu y'ibi byose twamenye impamvu y'ibi byose iyi si yagushije ishyano inakomeye ku mwanzi yayimanukiye ugasanga ahanganye n'abafite inyama n'umubiri n'amaraso kandi wari umwuka ari imyuka myuka tutabona twasobanukiwe isi y'umwuka kwaribamo ibitagaragara isi y'umwuka ikorerwamo ibitagaragara ibamo ibifiteye ubwoba ibamo iby'imbaraga ibamo ibinyabuzima bitagaragara by'imbaraga ariko twe turi mu isi y'ibiboneka turi mu isi y'ibifatika uratambuka ugasitara ku ibuye ugakubita amenyo hasi akavamwo agashingukamwo inzara zikakuvamo mukanya gato umuntu ararwara kanseri umusatsi ukamushyira ku mutwe umusatsi ukamushyira ku mutwe mukanya gato umukobwa bari mwiza bose bamusingiza ni misi kandi kanya bakababona ari nk'ingoroji iyo niyo situamo kanya mwisi bagukomera amashyi mukanya bagafata imijugujugu n'amabuye n'induru bakakwirukaho iyo niyo si dutuyemo iyo niyo si tugendamo abandi babirirwa mu mabanki arimo amafaranga menshi akayarebesha amaso ariko agataha mu ihegeni adashobora gufata amafaranga ya banka ngo agure kadasitere agure ikibanza banda aracuruza arira ngo Rwanda Revenue iraje ngo imisoro ngo nyiri ibibanza acuruza ahangayitse nubwo acuruza amafaranga menshi bandi bafata mele bakagenda bakava mu isi bakajya mu yindi si bakava ku mugabane bakajya ku wundi mugabane bikoreye ibintu biremereye amato indege imodoka bikoreye bandi bagafata indege bakagenda abandi ntibazi n'indege ibyo ari byo bandi ni abahinzi borozi mubaze imvaruganda yihingira utwaka umubaze ibyo nibyazi nibyabamwo bindi ntibimureba bandi ni abanyamugi ni abasirimu mubaze inkweto igezweho n'amavuta agezweho ni sireyi umubaze ubwo buzima undi ni ingabo y'igihugu yirwa mu ishyamba simabwe ni imbeho ni imvura arahagarara imvura ikamunyagira ikamucikiraho ashinzwe umutekano wawe w'abantu ubwo buzima babayemo nk'umusirikare hagize akavuga aba yiteguye nibwo buzima bayemo bandi bagira umurengwe byamara kubarenga bagatangira kuringwa bantu mwisi turasenga muri iki gitondo kuko tuzi neza ko isi tubayemo ari ubwo buzima ariko tububona ariko tubutwara twarabwakiriye kuri umupfakazi udafite umugabo
ufite umubiri nk'abandi ukihangana hari abo byananiye hari abo byanze biranga neza neza hati wowe ndacyari muto kandi koko aracyari muto wowe surakuze abandi ni ifubyo benshi bagiye ku mashuri bo byaranze kandi ni ishuri rya make yariya kandi hari uri kwiga murya imiliyoni yose undi yabuze 950 yokwishura hariya ibiceri 950 yabibuze yabuze ikaye yabuze uniform ariko harundi uri hariya ari kwishyura imiliyoni aha numuremyi wamuremyi numuremyi wakuremyi ese wabaza ngo data niki yitegereza data nicyo adiringa nacyo mu muntu kubera iki bamwe bari kurundi rwego na uri ku rwego wikwicira urubanza ntago waje mwisi wabigize mu ruhare nta mpamvu yo kuburana uravuga uti mwami data naje mwisi ku mugambi wawe naje mwisi ku bushake bwawe ntacyo nazanye mwisi naje imbokoboko ntacyo mfite geze mwisi bangaburira amaserika geze mwisi barangaburira ama amashyushyushyu geze mwisi bangaburira igikoma baranyo ndora ndakura bambiryo mva mu mukuru none umunsi nanjye hari abari kubinyishyuza ngomba kubyishyura ariko naje mwisi ku mugambi wawe ku bushake bwawe uyu munsi rero we wanzanye ukantuza aha ukampa icyerekezo ahangaha wari uzi ko nzabaho gutya muri ubu buzima imibereho y'iwacu yarankurikiranye ubuzima bwacu bwarankurikiranye ariko shuti yanjye nyumviriza witonze niki cyatumye data kurema akagushyira mu isi nuko yari afite umugambi mwiza wo kugira ngo uzabe icyaremwe kizima kimuhimbaza iminsi yose none situation n'ubuzima bayemo birakubuza kumuhimbaza iminsi yose bibwire ngo wa buzima we bibwire ngo wa mibereho we mbere yuko nza mu isi hari abari bakubayemo ntago ari we wenyine ntago ari njye njyenyine ukubayemo rero nawe uzagira iherezo buzima bundusha mibereho ingora nawe wakabaye mva mu nzira nkaramye umwami wanjye nkaramye umuremyi wanjye karamye wandemye akambumba kanshira mu isi none mu isi ko abantu bagendana n'abandi ari abagome kagendana n'umuntu ari umugome umutima uri kukugambiriraho ibibi wowe utabizi uri aho useka gusa uri nyira mwiza ntacyo bigutwaye ufite umutima mwiza nta kintu bigutwaye nabonye umukunzi mwiza yarankunze namuzi yamfatishi jumugozi ari rwo rukundo rwe izo ngoyi zezaneye kubimbata yerwose njinduwe na wenu wanjye kugeza iteka ryose njinduwe na wenu wanjye kugeza iteka ryose haleluya haleluya azaba umunsi tuzumva w'imanda harabagira n'ijuru ryose yesu itanze mbere umukiza azima ingo muwo mwami wanjye dore urukundo rwatumye apfira ibyaha byanjye biyamba mva mazarazuka kwamuze nase
nagaruka nzamushimira ibyo. Haleluya. Uru rukundo Yesu yagukunze. Tekereza ku mbabazi Yesu yakugiriye. Tekereza ku rukundo Yesu yagukunze. Tekereza ku mukozi mwiza mwahuye utagukunda kubera inyungu. Tekereza ku mwami wawe mwahuye akakugirira imbabazi utari uzikwiriye. Dawidi arangije aravuga ngo mu byaha niho twavukiye, niho ba mama batubyariye. Ariko ndagira nkutangarize ko ibyo byaha nibyo dutuyemo, nibyo tubamwo, nibyo tugendagenda buri munsi ducamwo, nibyo dusangira nabyo, nibyo bituvuzaho induru, nibyo biba bivuga guvura mu matwi yacu. Ariko mva ndakubwire shuti yanjye uri kunyumva muri iki gitondo, hazabaho umunsi nanone tuzumvaho Imana. Munsi hazarabagirana ijuru ryose, kandi uwo munsi Kristo azima ingoma. Uru ni urukundo rukomeye rwatumye Yesu adupfira ku musaraba i Gorigota, atumenera amaraso y'igiciro kinshi, atumenera amaraso y'igiciro, atumenera amaraso. Uyu munsi amaraso ya Kristo aratuvugira. Maraso ya Kristo ari kuri twe. Maraso y'Umwami Imana ari kuri twe. Maraso yiwe yaraducunguye. Maraso yiwe aratweza. Maraso yiwe yeza muri twe ubwacu aradutunganya. Aduha ubuzima bw'ubugingo buhoraho. Aduha imibereho ya buri munsi. Adukiza indwara zacu zose zose zose. Ndatura amaraso ya Kristo ku buzima bwawe. Ndatura amaraso ya Kristo ku mibereho yawe. Ndatura amaraso ya Kristo mu madeni ufite. Ndatura amaraso ya Kristo ku rubyaro rwawe. Ndatura amaraso ya Kristo ku bukene bwawe kugira ngo ubashe kubukira, buragatsindwa ubukene. Ndatura amaraso ya Kristo ku burwayi bwawe, urwayi buragatsindwa. Ndatura amaraso ya Kristo kugira ngo aze yivange n'amaraso yawe, yice kanseri mu izina rya Yesu, yice uburwayi mu izina rya Yesu. Benshi bazi kuri Imana ikiza malaria, ntago bazi kuri Imana ikiza kanseri, ntago bazi kuri Imana ikiza sida, ntago bazi kuri Imana ikiza diyabete, ntago bazi kuri Imana ikiza hepatite, ntago bazi kuri Imana ikiza umutwe wananiranye. Ndohereza amaraso ya Kristo mu buzima bwawe. Ndohereza amaraso ya Kristo mu maraso yawe. Ndohereza amaraso ya Kristo mu mibereho yawe. Ndohereza amaraso ya Kristo. Twahawe ububasha n'ubutware n'ubushobozi, kuko turi abatambyi b'Imana Data, kuko turi abami n'abatambyi b'ibikomangoma, kuko turi abatambyi b'icyo Data. Ndategeka mu izina rya Yesu, ndategeka kugira ngo ube muzima, ndategeka kugira ngo uhaguruke, ndategeka kugira ngo ubone ubwishyu, ndategeka kugira ngo ubone urubyaro. Nawe wabyara nk'abandi, wakwishima nk'abandi, wanezererwa nk'abandi mu izina rya Yesu. Ndohereza amaraso ya Kristo kuri iyo nzu, abarozi barakuroga buri munsi. Ndaminjira amaraso ya Kristo mu rugo rwo, ndaminjira amaraso ya Kristo mu isambu yawe. Sambu yanze kwera mu izina rya Yesu, ariko amaraso yaje gukiza, n'amaraso yaje gutunga, kandi nanone n'amaraso yaje kubeshaho, yirukana ubukene, yirukana kurumba mu izina rya Yesu, yirukana ingungu, yirukana karande mu izina rya Yesu. Ndatura amaraso ya Kristo ku buzima bwawe, bagutanze mu ngo igitambo ngo uyu munsi ngo bakujyanye mu myuka, imyuka mibi, ariko ndatura amaraso ya Kristo, ndatura amaraso ya Yesu kugira ngo aza gukure muri iyo myuka, akugobotoremo. Uri uw'Imana, ntago uri uwa sekibi mu izina rya Yesu. Ndohereza iyo myuka y'abakuroze, ndayisubiza kuri ba nyirayo mu izina rya Yesu Kristo. Ndabuza abapfumu umutekano mu izina rya Yesu. Ndabuza abaroza umutekano mu izina rya Yesu, kuko uri muri
njye arakomeye kuko uri muri njye afite ububasha uri muri njye afite ubutware arabizi neza ko warenganye arabizi neza ko warenganijwe niwe mucamanza utabera niwe mucamanza z'ukuri abo mu isi barabesha bo mu isi barabesha ariko ndagira ngo nkubwize ukuri abo mu isi ubwo bakwibesha kabone nubwo batagira amanyanga ariko bakwibesha nk'abantu ariko imana ntiyibesha jisho ry'imana rirakureba jisho ry'imana riri kuri wowe jisho ry'imana rirakubona kandi imana na data yateguye inzira wacamo yateguye inzira wanyuramo niyo mpamvu akureba aragufata ukuboko muri iki gitondo aragufata ku rutugu muri iki gitondo araguterura arakujyana arakugeza aho ugomba kugera mu izina rya Yesu si ngombwa abahanuzi bahanuye si ngombwa indimi za avuzwe si ngombwa ikindi cyabaye data bikorera ku bw'ubuntu bwe data bikora kubwo gukiranuka mu izina rya Yesu none mu isi ninde wagukunda ese bagukunda bagukurikiranye buhiki ko niba bigukurikiranaho bizashira nubwo bakubwira ngo uri mwiza uranyumva wa mukoga we baragushuka n'abagushakamo ibyifuzo byabo ejo bazabona abaye mubi bazafata undi ariko ndakwaturaho maraso ya Kristo arinda ubwiza yaguhaye arinda ubuzi data agendane nawe mu izina rya Yesu Kristo data ni mwiza ku buzima bwawe data yakomeye yakoze ibikomeye kuri wowe umutima wawe uranezerewe muri iki gitondo umutima wishimiye umwami muri iki gitondo Data koze ibikomeye ku buzima bwawe. Data arakureba n'amaso y'imbabazi. Data arakuzirikana. Urashaka imana umutima wawe unyotewe imana ubusabane bwawe n'imana buri ku ruhe rugero urifuza gusabana n'umwami wawe urifuza gusabana n'imana yawe muri iki gitondo imana ikeneye kumva umutima wawe imana ikeneye kubona uko wagambiriye muri wowe imana irakwitegereza ikareba imigambi yawe mu mutima Imana ishigikira umugambi wayo kuri wowe kandi Imana ishigikira ibitekerezo byawe byiza. Mu izina rya Yesu Kristo ndabizi kunyumva. Hari imyuka yabohereza mu kirere rwizenguruka. Ndayisubiza kuri banyirayo mu izina rya Yesu. Turohere iyo myuka kuri banyirayo mu izina rya Yesu. Ibasubireho nk'uko yaje mu izina rya Yesu. Ni wowe ureberera abakobwa n'abahungu bawe ndabaturaho ubuzima ndatura amaraso ya Kristo kuri twe mu izina rya Yesu Kristo jambo ryawe rikambwira ngo nimukura ibishimwa mu bigawa akanwa kanyu kazamena nk'akanwa kanjye ndategetse muri iki gitondo niba nkugireho umugisha hari benshi bari ku bisasiro byabo abo bararozwe kandi ababaroze baridegembya ariko bakwiye gukizwa cyangwa bagapfa mu izina rya Yesu Kristo ndatura ubuzima ndatura gukira ndatura imibereho mu izina rya Yesu erega ndabizi ko benshi babayeho mu kababaro kandi babayeho mu gahinda ninde uri kunyumva ninde turi gusengana muri iki gitondo ndagira ngo nkubwire ngo ibyo bakoherejeho byose mu izina rya Yesu
ndabinaniza ndabiterariza mu izina rya Yesu turabitsinda kubwo Kristo yamenye amaraso yamaraso yaje gukiza indwara zose nizawe zirakira yamaraso yaje gukiza ibihombo byose igihombo urimo urakivamo yamaraso ya Kristo yaje kuwa yahumanura umubiri wawe barawumanije urahumanuka mu izina rya Yesu Kristo ndabizi neza ko umwuka urimo urakwiriye kwezwa ndabizi ko n'umubiri wawe ukwiriye kwezwa ndabizi ko ukwiriye kwezwa n'ubugingo bwawe data nyiribihe imana ya Isiraheli imana yacu bwite kabone nubwo isi itatumenya ariko uratuzi aho dutuye mu gihugu hanze y'igihugu aho dutuye ku butaka he n'abatuye mu kirere wabona wese abayeho mu buzima bwe ariko ikintu kiringanyiza abantu ni kimwe nukumva ngo umuntu yarangiye ntazongera kubaho ibyo yavunikiye mugani wa Salomo yaruhiye iki munsi y'ijuru umuntu wese yavukiye ku ruha n'imiruho nta kindi uwo bikoraho icyo wavuga ni iki data naje ku mugambi wawe naje mu buryo bwawe waruzi neza ko ndi product yawe waruzi ko ndi product yawe umuntu wakoze imashini dukoresha hano yanditseho amazina yitwa HP uwo yarabikoze uruganda bararuraho bashiraho serial number natwe uyu munsi turi ibibumbano byawe wadushizeho serial number urareba siyo namba y'umubyeyi uri gusenga urareba siyo namba y'umukobwa uri gusenga urareba siyo namba y'umugabo uri gusenga mu izina rya Yesu Kristo nange urabona siyo namba yanjye uranzi neza kubera ko ni wowe wandemye munsi ndi ikibumbano cyawe ndi product yawe nageze hanze kugira ngo nkore icyo wandemeye imashini ndayikoresha mukore wayikoze yarayikoze kugira ngo ikoreshwe irangije igera ahangaha kugira ngo ikoreshwe ibyigomba gukoreshwa ndimo ndabikoresha bikagenda neza nanjye ndi product yawe wanzanye mu isi kugira ngo ngire icyo mara uwabyumva byumve utabyumva ntabyumve tugira abaturwanya bidafite n'icyo bimare bidafite n'icyo byunguye kubera gusa baraho bafite imitima ntazi imvano yayo ibyo si impamvu zo gutuma ntakora icyo nahamagariwe gukora mu izina rya Yesu Kristo kuba hari abakuroga kuba hari abakwirukaho kuba hari abagucurira kuba hari abakwima ibyo bagomba kuguha si impamvu yo kutaba product y'uwakuremye uri ikibumbano cy'uwakuremye mu izina rya Yesu Kristo ni wowe Imana ishaka yagushakamo ibyo yakubitsemo bibasha gukiza isi mu izina rya Yesu Kristo ninde dusengana muri iki gitondo ninde ufite icyifuzo nyandikira ubutumwa kuri WhatsApp cyangwa message isanzwe dusengana uyu munsi n'ejo bundi kugeza ubwo icyifuzo cyawe kizakunda kigasubizwa ariko mujye mwibuka gushima ibyo data yakoze uri kunyumva waraye uri kurira amarira yawe ndahamagara amaraso ya Kristo kugira ngo aza guhanagura ayo marira yose urarurira ufite agahinda ufite umubabaro warihebye ntago ubona inzira abo wareze ukabitaho bakakuvuna uyu munsi bakomeje kukuvuna kandi ugeze mu zabukuru bakabaye bagutunze ndatura amaraso ya Kristo mu mitekerereze yabo ngabo bamenye agaciro kawe mu izina rya Yesu Kristo ukwiriye guhozwa amarira ariko ni ukuri none ko umugabo wawe arebera arara guteye umugongo arara areba hirya ko none nawe umuteye umugongo none ko abana babategerejemo ububyeyi bakabura none ko nawe mugiye kubatera agahinda basi wategereje ko wabyaye ninde ugisha inama ngenda kugira inama ariko ngenda afatanya nawe kugusengera mu izina rya Yesu ndafatanya nawe gusengera icyifuzo ufite mu izina rya Yesu erega baraturoga buri munsi natwe twicaye baraturoga bakatweza imyuka baba bashaka kunshecekesha kubera ko bari kunyumva ewewe bakakohereza imyuka yo gusepfura kugira ngo utavuga ariko imbaraga ziri muri twe zirahuta imbaraga ziri muri mwe mu izina rya Yesu bikurye nawe bihereye mu birenge kugera ku musatsi hari umukecuru umwe byarebera mujaganyura akagenda yishimagura
Ewe yewe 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 wakijijwe ukamenya Kristo wamenya amaraso ku bwawe ateze ibiganza disi nawe aracyagukunda nubwo uri umurozi nubwo uri umunyeshyari umuntu akagira ishyari kumva wapfa cyangwa kumva wahomba wewe mani gutabare mani kugirire neza ikwereke mu maso hayo kiganza cyayo kiracyarambuye aracyateza amaboko kugira ngo akugirire neza tugendana n'abantu bakubwira iu mukanya bagakora opa umuntu akakubwira ibyo atari byo akakwereka ibyo atari byo abantu bakakwishushanyaho kandi ubwo ngo warajya mu ijuru ni uburenganzira bwabo kuko ijuru si iryanjye data azariguhe ariko si ubwawe ntiwakwicira urubanza kumva ko umutima wawe ukwiriye kuba mwiza narababwiye ngo umutima w'umuntu nturya ruswa umutima wawe ntabwo warya ruswa umutima wawe urabizi ko uri mubi udashobotse uri umugome uhemukira abana bato irari rikumaze mani gutabare ndashimira umusaza umwe wanyandikiye akambwira ati muhungu wanjye inzoga ziranyishe neza neza pe ziranyishe hamwe ok unyandikire kuri 07 8 60 50 44 ni uburyo bwiza wanyandikira kuri 07 8 60 50 44 dufatanye gusenga ufite ikifuzo dufatanye gusenga njye nawe dufatane ukuboko dusenge nawe rero wiba buri munsi uzi neza ko igihe kitazagera wirwa uteranya abantu shareka nkubwize ukuri kw'Imana kandi ibi bintu byo guhemuka birangira bigukurikiranye cyangwa bikazakurikirana abana bawe data mu izina rya Yesu turi abanyarwanda dutuye mu Rwanda tuyoborwa n'umunyarwanda uha umugisha umunyarwanda wese atuye ku mudugudu umuha umugisha n'abo babana buri munsi umuntu wese abera abandi umugisha hari abashonje baragaburirwa n'abaturanyi mu izina rya Yesu Kristo urabaha ubuzima kuko tubonye ko n'abafite imitima yo gutinda hara no kubimuhanya ibintu byose aho urateze ibiganza ngo bamushiriremo oya biragatsindwa umuntu wese umuha umugisha ahatuye uha umugisha umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'umuryango we n'abari hafi ye bose kugira ngo umunezero natwe tuwuboneho nicyo bivuze uha umugisha abayobozi bose b'igihugu kugera mu nzego z'ibanze uha umugisha abaganga uha umugisha abasirikare n'abapolisi uha umugisha abantu bose bitangira abandi uha umugisha abantu bafasha abandi uha umugisha abajya mu bitaro gufasha abantu uha umugisha umuntu wese uha umugisha abitwa abakozi b'Imana bafite umuhate wo gufasha abantu no kubasangiza ihumure mu mitima yabo mu izina rya Yesu Kristo uhungabanye imitekerereze y'inshakura zagambirira ikibi cyose ku gihugu cy'u Rwanda abaca aho bari mu gihugu cyo hanze mu bihugu bitandukanye wongere kubibutsa ko iwabo ari hano twicaye baho umugisha bagira indangagaciro muri bo bamenya ababa ari bo bana bacu bamenye kirazira inshuti zacu zihari baraho mu bihugu by'amahanga ababyeyi bacu bavandimwe mu izina rya Yesu Kristo bwiza bwawe bwo ku muntu wese kandi umuntu wese akwiriye kurya mu gitondo saa sita nimugoroba ubundi kurya umuntu ahangana no kurya ku manywa nabyo akaba ari ikibazo akarara atariye koko uwo ni umwuka w'ubutindi n'ubuhanya ariko uwo mwuka ndawirukana mu izina rya Yesu Kristo twabonye abantu barye bari bashonje gaburira abantu bashonje hari n'abari kunyumva bayicayeho bayaryamyeho utanavuga ati reka ngira uwo ngurira ikiro cy'umuceri ariko nkawe nubundi tuzaterateranya tujye kukugurira iyi ntuza hakurya iriya ngo harya ni barabigukundiye ku munsi wagaburira umuntu erega ibyo byo guhangayikishwa no kugura inzu no kugura imodoka ni ngombwa nyine ugomba kwiteza imbere ariko fataho ariko agira imiliyoni
miliyoni rebu ugaburira shuti yanjye ari abantu bari kwayura abashonje batabigizemo uruhare ngo babe babayeho gutyo hari nabana bavutse mu bipango bikomeye hakuye munsi buzima bwaranze kandi bavuke ahantu hakomeye wowe gore ibyo ukora wigende nibi naba byiza ne hagira umenya ko wabikoze bikore tu niba ngombwa uvuga uti ngi munsi ngiye kuvunjisha 10,000 buri muntu ndamuha bibi ngiye gushaka imiryango wese muhe bibiri kibuzarara bube bona abona ubudodo ubona ubudodo n'ubuterateranye barye ibintu birakomeye bintu ntago babyoroshye isukari biri guhenda ibigeze kuri menshi birayi menshi babandi babonaga 2,000 bakarya uyu munsi none babeze bate nawe gira umutima uri w'umumana ariko wese wagize umutima uri w'umumana ukari gugune Imana itabara abantu bayo Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza Imana ibabike imbaraga wumve ko uzabyara ari wowe wavukiye kubabara Imana iguhe urubyaro mu izina rya Yesu Kristo nawe ubyare wishime nk'abandi Imana ihe umugisha abana bayo ku mashuri mu izina rya Yesu umwana wawe azabaye wanyuma gute ko mu ishuri byashoboka ko umwana wese atsinda niyo baba 50 bose bakaba umwanya umwe cyangwa bakagira amanota ari muri enje imwe mu izina rya Yesu Kristo ninde yabwiye ngo agomba kuba uwa mbere n'uwanyuma ariko yaba uwanyuma ariko afite amanota meza ku rugero rwiza atari uko yatsinzwe wajya mu rukiko ufite umwavoka muri uri kuburanire cyangwa ntawe urirwariza Imana ihagarane nawe mu izina rya Yesu Kristo uri mu nzu y'imbohe ntuheruka n'irindazi wabuze n'ugusura Imana ikuremere ugusura mu izina rya Yesu Kristo icyoro kibi cy'Imana munyemere twakira ijambo ry'Imana nge na Rikuzo Emmy twabanye kuva mu gitondo twinginga nejo nejo undi tuzakomeza Imana yacu mu izina rikomeye rya Yesu ni wowe duhanzeho amaso mwami muri kino gitondo ni wowe dutegeye amaboko mwami kugira ngo uhaze imitima yacu databuja wera uyu munsi none turagushakaho umutsima w'ubugingo w'uyu munsi mwami ubasha kudutunga niyo mpamvu nkwinginze rero databuja kugira ngo usobanure ijambo ryawe mu mitima yacu kugira ngo mwami Yesu dukizwe naryo kuko waravuze mwami wanjye utuzamenye ukuri kandi uko kuri kuzatubatura rero ndakwinginze mwami ngo uguhishure mu mitima yacu kugira ngo gushobore kudukiza uyu munsi mwami wanjye kudukiza ibiturwanya kudukiza ibitugerageza kandi kutubohore ku ngoyi zacu za kera zatewe no kugutumvira mu izina rikomeye rya Yesu Kristo amen reka dutangire twihuta ndasaba Imana kugira ngo iduhe kumva ubutumwa bwiza kugira ngo dushobore gukizwa nabwo kuko ugumviye wese akizwa nabwo muri bwo Paul yaravuze ngo niho harimo ubwenge bwose umuntu yakwifuza ngo toute la science umuntu wese yakenera kumenya hanyuma kandi ngo hakabamo n'ubutunzi bwose umuntu yakwifuza rero harimo byose niyo mpamvu nsenga mu mutima wanjye ngo iduhe kumva ubutumwa bwiza kandi iduhe kubwumvira kugira ngo dushobore gukizwa nabwo mu izina rikomeye rya Yesu rero turakomeje turimo turavuga kubirebana no kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo nacyo ni igice gikomeye cyane kigize ubutumwa bwiza nubwo kenshi abantu batajya bakitaho ngo babwire abantu ko Yesu Kristo azagaruka ndetse ari bugufi bitewe n'igihe ubuhanuzi bwatangiye kuvugirwa ko azagaruka kugira ngo abantu bashobore kumwitegura kuko niba abantu batamwiteguye nibibazo nuko uvuga ko bazasigwa nawe rero mu byukuri itoro ryakabaye rikakumbuza abantu gutegereza umwami Yesu Kristo no kuzabana nawe kurusha kumbakundisha gutura inaha ku buryo abantu bagira mindset ku isi ahubwo bagira mindset ku mana no kuzazamuka bakamenya ko muri iyi si nk'uko ibyanditswe bibivuga turi abashyitsi kandi turabimukira ibyo rero bituma iyo umuntu ari umushyitsi ari umwe mukira ahanga amaso yajya ntahanga amaso aho ari nk'umushyitsi Imana rero idufashe cyane nababwiye ubushize uburyo
ubushize twarimo tureba n'ubuhanuzi, uburyo ubuhanuzi ibyavuzwe n'Imana byasohoye kandi bigasohora nta nyuguti iguye hasi, uko byagiye bisohora nk'uko ubuhanuzi bwari bwaravuze, bukavuga ko Yesu azaza, n'ikizaba kizamuzana, ko azaba ari umucunguzi wacu. Ibyanditswe bikabivuga, bikavuga uko azavuka, aho azavukira kugira ngo atazagira uyobera uko yavutse, bikavuga aho azavukira, bikavuga periode azavukira, ubwo Daniyeli yahanuraga ibyumweru 70, hanyuma bakavuga azavukira mu wuhe muryango, azakora ibimeze bite, ku buryo wabaga yarakurikiye ibyanditswe mu by'ukuri. Ntabwo yigeze agorwa no kwizera Yesu, ahubwo murabona nk'abigishwa ba Yohana baravuze ngo uwo Mose yavuze n'abahanuzi bakamuvuga twamubonye, kuvuga ngo bari barize Mose, ibitabo bya Mose, biga ibyo abahanuzi bahanuye, bamubonye bati niwe wa wundi kabisa, turamubonye. Ubwo rero urumva ababaga barize ntibyabagoye. N'uyu munsi abiga rero ntabwo bazagorwa no kuba mu bihe by'umwuka, ibyo turimo nibyo dutegereje kubamo. Imana rero idufashe, reka dutangire rero twihuta kugaruka k'umwami Yesu Kristo. Uko nshaka kuvuga kuri mu bihe n'ibihe ni kuvuga ngo ni gihe kimwe kisigaye, reka manze nse nkusubira inyuma. Yesu yarabanje aza aciye bugufi cyane, aza Bibiliya imuvuga ngo yabaye umugaragu w'imbata, ahinduka ikivume ku bwacu, arapfa ku musaraba acije bugufi cyane, niko byanditswe muvuga mu Bafilipi. Rero uko nuko kuza kwe kwa mbere, yaje aza ari umucunguzi, uwo mwambaro yawambaye uko yabaye byaye bigize kubera umucunguzi, kuko ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundira cyangwa guhama muri bwa bwiza ari ikintu cyo kugundira, kubwo urukundo yadukunze rutangaje. Rero muri uko guca kwe bugufi cyane gutangaje nabyo byatumye abantu batamwizera, kuko babonye aciye bugufi, abakomeye banga kumwemera, ahubwo usanga kenshi byanditswe niyo arimo yigisha yibanda ku bakene, ko bari bacishije bugufi nibo bashoboye kumvira ubutumwa bwiza, naho abakomeye rero ntabwo bari bwihanganira ibyo bintu bicishije bugufi cyane batabyemeye. Hanyuma Yesu rero nagaruka, azagaruka icyo gihe yaragiye agenda batamwemeye na Israel ubwe yari mutegereje igihe kirekire, ntabwo yigeze imwemera, kuko bari bamutegereje ko aza mu bwiza bukomeye cyane. Nagaruka Yesu azagaruka nk'umukwe, uzamutegereza umutegereje nk'umukwe, n'uzamubona nk'umukwe, uzamubona nk'umugabo we n'itorero. Urumva aho ngaho rero bizaba ari ibihe by'ibyishimo bitangaje, nk'uko umugeni anezezwa n'umunsi w'ubukwe bwe, abonye umukwe aje kumutwara, bagiye gusezerana. Murabizi umunezero ubuhari n'abantu bose ukuntu baba banezerewe n'ababireba. Rero ubyo ni ibyishimo itorero ritegereje. Hanyuma ariko ku rundi ruhande nanone azagaruka ari umucamanza. Uko rero niko isi n'abandi batamwemeye bose, abo bose n'abamukerensa, abo bose niko bazaba bamutegereje. Azaza ari umucamanza yambaye umwambaro w'ubucamanza, aha hose azaba ari mu bwiza butangaje butuma kumureba bwa byo bizaba biteye ubwoba. Bibiliya ivuga ku bapagani ikavuga ukuntu ngo batazihanganira kureba ubwiza bwe, ngo bazaba babwira imisozi, babwira ibiti, babwira amabuye ngo nibibagweho kugira ngo bibahishe ubwiza bw'umwana w'intama w'Imana, babahishe ubwiza kugira ngo batamureba. Ndagira ngo mbabwire bene data, ubu bwiza Yesu yiyambuye ariko akaba yarabusubiranye nyuma yo kuducungura, kuko ibyanditswe biratubwira ngo Imana yamushyize hejuru. Noneho nyuma yuko yacishijwe bugufi cyane kugira ngo ducungure, ngo Imana yamushyize hejuru y'ikintu cyose kugira ngo amavi yose apfukame n'indimi zose ature ko ari we mwami. Ubu bwiza rero burakomeye cyane. Nimwibuke igihe yigeze kubonekera abonekera Daniyeli. Bibiliya imuvuga ko yari umusore mwiza cyane, kuko bajya gutoranya abantu i Babuloni bagombaga kuba mu bikari by'umwami, bakigishwa n'umwami ngo baturanyije abasore beza. Niko byanditswe bitubwira, muri abo basore abakorifayinze kwinjiramo harimo n'abari abahungu bane b'Abaheburayo, Sadraka, Meshaka na Abednego, ubwo ngewe na Daniyeli. Hanyuma
Daniel rero yari mwiza ariko ngo umunsi yabonye ubwiza bw'umwami we yaravuze ngo ubwiza bwe bwamuhindukiye nk'ububore na ubwe yagombye kugwa yubamye kubera ubwiza bw'umwami ubwiza bwe ubona abamubonye bose barimo nka na Jean na Yohana ari kugirwa cya Patmos ntiyashoboraga kwihangana kureba ubwiza bwe ya ubwiza bwe yarabwaramukubitaga akagwa hasa ameze nk'upfuye hanyuma ariko umwami Imana akamwegura uwo ni umwana w'Imana ureba ureba ubwiza bwa Yesu bikamugendekera gutyo rero mwumve umuntu w'umupagani iyavuga ko atazoshobora kwihanganira kureba ubwiza bw'umwami abwiri ibiti n'amabuye n'ibintu byose icyamugwaho kikamuhisha kureba ubwiza bwe nimwumve ko rero bizaba bikomeye cyane niba umwana w'Imana abureba bukamucanga abureba ubwo bwiza butangaje cyane ntabwihanganire umupagani bizamugendekera gute igituma tuzashobora kureba mu maso he rero tugashobora guhagarara kuri uwo munsi tukihangana kumureba nuko ibyanditswe bivuga ngo twebweho ngo ahubwo ubwo azahishurwa aho kugira ngo duhunge dutinye ubwiza bwe ngo ahubwo tuzahinduka kirikira kugira ngo duse nawe ubwo bwiza bwacu natwe tuzahinduka gusa nawe rero aho niyo mpamvu tuzashobora kugendana nawe aho agiye hose hanyuma nubwo rero nabivuze mu buryo ubutatu navuze ko yaje ari umucunguzi azagaruka ari nk'umukwe kwitorero agaruka ari umucamanza ku isi ubwo rero mutagira ngo ni kuza gutatu udutegereje kuza kumwe nibwo azagira hano ku isi ahangaha azaza ari umukwe kwitorero ntabwo azaba yakandagiye ku isi ahubwo nitorero rizamusanga rikamusanganirira mu birere ahubwo ubwo azaza gukira imanza isi azaba ari kumwe na rya torero rye ngo bagendana aho agiye hose niko rero turi bubisome tukabisobanukirwa reka rero nite ahangaha kuri iri torero niho nitayeho bwa mbere ahangaha ni ukuvuga ngo ubwo ntabwo aragaruka kuza mu isi ariko twebwe itorero ntabwo dutegereje uriya munsi urubanza ntabwo itorero ariho riri twebwe dutegereje umunsi wacu ukomeye wo gutegereza umukwe wacu uwo twiringiye uwo twemeye uwo twabwiye yego ku buzima bwacu kugira ngo aze adutware rero aza hagarara mu birere tujye kubisoma mu kanya azaba ari mu birere yaje gusanganira itorero rye uko mubona umukwe ajya gusanganira umugeni we niko nawe nubwo yavuze ngo nukuri azaba yatumye abamarayika gukusanya abera bose mu birere bine by'isi ariko mu by'ukuri abo bagaragu bazaba yatumye ntago zaba bimuhagije nawe akeneye kuza kwirebera umugeni we kuza kumusanganira niyo mpamvu rero ibyanditswe bivuga ko azahagarara mu birere kugira ngo ategereze itorero rye ategereze uwo mugeni we rero niyo mpamvu twebwe nk'itorero ry'umwami Yesu ntabwo duterwa ubwoba cyane n'ibintu nibi iyo ibintu byacitse ngo ibimenyetso byo kuza kwe sinigeze nanabijyamo gyewe njya kubivuga kuko nibaza ko tubizi ibyari bunkereze cyane ibimenyetso bigaragaza kuza k'umwami Yesu Kristo ibyo byose iyo bibaye turishima cyane ntabwo twebwe bidutera ubwoba ahubwo twebwe bituma turushaho kumwitegura kugira ngo nakandi kantu kose katari kiteguwe muri twebwe gashobore kwitegura kugira ngo aho tutari tuboneye tubonere ibyo rero twebwe ntago bidukura umutima kuko tuzi neza ko ari ibimenyetso ari nk'ibise bikubita ariko bikaba bikubita bizi ko bigutegerereje umwanya mwiza cyane wo kuza kubona umwana wawe cyangwa se ari ibihe bibi biri bukubite ariko bikumenyesha ikiza utegereje gikomeye kandi gitsitse ubuzima bwawe bwose kuva kera niyo mpamvu retorero ridakurwa umutima ryo n'ibimenyetso by'ibihe n'ibimenyetso by'iminsi y'imperuka n'ibimenyetso byo kuza kwa Yesu ntabwo dukuka umutima ahubwo dutangira kujya mu munezero no kwitanga kurushaho no gutangira kumenya kwiha Imana kurenzaho uko byari bimeze hanyuma icyo ni kimwe icyandi cya kabiri twebwe kuko twizera ubutumwa bwiza bwose uko Imana yabutubwirije tuzi neza ko Yesu azaza gatwara itorero nabonye hari abantu benshi cyane uganiriza abantu ugasanga ntibabizi hari amadini amwe atajya abwira abantu kuzagaruka ko umwami Yesu kandi ari amadini ari Christian religion ari amadini ya gikirisitu biteye ubwoba ugasanga abakristo ntibabizi hari bishoboka ko n'abashumba babo hari
baba batabizi simbyibaza kuko babizi nibaza ko babibwiriza nta mpamvu bajya kubihishira abantu ariko rero biteye ubwoba kumva nk'abantu basengera mu idini runaka binjira mu idini runaka ugasanga ntibazi ko na Yesu azagaruka ntibazi ko itorero rizazamurwa kandi mu byukuri ari ibintu bigize parti y'ubutumwa bwiza bakayibabwirizwa biteye ubwoba Imana idufashe cyane Imana rero kugira ngo tuzashobore kubyizera tuzashobore kwizera ubu butumwa burebana no kuzazamurwa kuko byarashobwa ko byavugwa abantu bakavuga batirekerekere ntabwo byashoboka ariko Imana yakoze ibizatuma dushobora kubyemera yuko bishoboka bukwirebye mu itangiriro igice cya 5 murongo 24 ndetse no mu Baheburayo igice cya 11 murongo wa 5 ibyanditse bivuga umuntu wazamuwe Uwunguwa ni Enoch, warewa mubami wa kabiri, igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza kwa 12, ibyanditswe bikatubwira, undi wazamuwe, ari Eliya, hanyuma wajya mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere, umurongo w'icyenda kugeza ku 10 na none, bikatubwira undi muntu twabonye azamurwa, uwunguwa akaba ari umwami Yesu Kristo, ukabona arazamutse aragiye. Biriya rero mu by'ukuri, Imana kugira ngo ifashe abantu kwemera, nuko itubwira ibintu ariko hari ahandi byabaye kugira ngo bidufashe kubyumva reka nongere nse nkutanga urugero kuri iki ngiki Imana niba yarabwiye Nowa iti ntabwo nzongera kurimbuza isi amazi nzarimbuza umuriro igira gutya ibirunga by'iwacu bikaruka tukabona za nyiragongo zuzuye za bisoke za ki ibyo birunga bikaruka ukabimenya ko byarutse umuriro ugaturuka mu butaka ugakwira ahantu ugatwikira umujyi wa Goma hani ruhande rwacu tukabibona abantu bagahunga abandi bagapfa rero n'umutekereza uri amuriro ukomeje nimwibaza uko byaba bimeze rero Imana ikabivuga kandi gashyira ibimenyetso ku ruhande kugira ngo niba nushaka no gushidikanya ko icyo kintu kidashoboka ariko ubone urugero rwacyo nguko rero ko yatanze urugero kugira ngo ibyiri imivugo ubuhanuzi irimo ivuga byo azagaruka gutwara itorero tumenye ko bishoboka niba no kiyaragiye akazamurwa Eliya akazamurwa gutya Elisa abireba akabona amagare n'amafarashi biraje biramuteruye pa akabona azamuka akabaragiye akamusigira umwenda we Hanyuma intumwa z'umwami Yesu zikabona Yesu arazamutse ibyo bikamutwikira aha ubwo ni ukuvuga ngo rero nibyo akuvugaho avuga ko azaza gutwara itorero umenye ngo bizaba byanga bikunda kuko nta jambo ry'Imana rizagwa hasi ridasohoye icyo yavuze twarabisomye turabizi hanyuma muri uko kuzazamurwa rero ku itorero nkuko Yesu nyine Yesu azamurwa ibyanditswe bivuga ko yazamuwe nka premise cyangwa nk'umwima mbere niko mu kinyarwanda babivuga cyangwa nk'umusaruro wa mbere nk'umuganura voilà nk'umuganura ku mana niko yazamutse Yesu yazamutse nk'umuganura ku mana hanyuma itoro rikazazamuka bwa kabiri nk'umusaruro uzaba warabonywe nabwo butumwa bwiza no kuvuga ngo ubutumwa bwiza Yesu yabwirije umurimo yakoze i Golgota uzabyara umusaruro uwo musaruro rero uzaba ari rya toro ryavukiye i Golgota rya toro ryavukiye mu maraso ya Yesu rya toro ryabyawe no mu bisebye no kwa kwitanga kwe bwa buhanuzi bwa Yesaya bwe bwarahanuye ahavuga ngo zitangaho igitambo gikuraho ibyaha azabona urubyaro rwinshi ngurwo rero urubyaro ruzaba rwarabonetse ruzaba rwarazamutse Yohana warubona rwaragezeyo yararubonye ngo arabaza ngo ngo bari hasebo nibandi ababona ngo bambaye imyenda yera bafite imikindo mu ntoki ngo bagendana n'umwana w'intama wagiye hose hanyuma ngo uwamusobanuriraga Marika aramubwira ati bariya rero ati nabavuye muri rya mibabaro ati ni babandi bigomwe bigonwa ibya kamere yabo bemera kwi tanga bemera kuba ibitambo bemera gutanga imibiri yabo nk'ibitambo byera bishimwa n'Imana nk'uko mu Baroma habitubwira nabemeye gupfa ku bwa Kristo gupfa ushaka kunkurikira yiyanga ubwe nk'uko Yesu yabivuze bakemera gupfa ku bwa kamere zabo kugira ngo bashobore kubaho bemera ubushake bw'Imana abo rero ibyo ngibyo bibyara umubabaro hanyuma rero ngo ntibatinye no kurengera n'ubuzima bwabo kugeza no kugupfa naho barabyemeye aho Paul atubwira ngo nukuri ntabwo muragira mu ntambara aho murwanya ibyaha
ntimuragira aho murwanya ibyaha mu ntambara ngo mugeze no kugupfa aho muvusha amaraso, kuko aho ngaho naho intumwa zarahageze. Aho ngaho niyo point ya nyuma dukwiye kugira, naho twavusha amaraso turwanya ibyaha, tuvusha amaraso turwanya ibyaha. Iyo ngiyo nayo ni kuri target y'Imana, aho dukwiye kugera kugira ngo turwanye ibyaha. So rero Yohana rababonye ngo abona imyenda yabo, ni ukuvuga ngo imyenda, mwibuke ko isobanura imirimo yo gukiranuka y'abera, tuzanabyigaho neza mu buryo bunono bunambuye. Abona rero imirimo yabo yose, ibyo bakoze byose babikoraga bakurikije barapfuye kubwa kamere yabo, kugira ngo babeho kubw'umwami Yesu. Niyo mpamvu yavuze ngo ibishura byabo ngo byameshwa mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Ni imirimo iri valide ku Golgota, ngo bimeshe mu maraso umwana w'intama w'Imana, ngo ntibakunda ubuzima bwabo kurutisha umwami, ngo niyo mpamvu bagendera n'umwana w'intama aho agiye hose. Ngabo rero awo nguwo ni umusaruro wabonetse i Golgota. Abo ngabo rero bakaba arababaza ari itorero ndimo mvuga rizazamurwa ubwo Yesu ari buboneke, abasha kuboneka isaha iyo ariyo yose. Narababwiye ngo n'ubu ntararangiza interuro mba mvuga, abasha kuboneka haba mu gitondo haba nimugoroba. Ntabwo azaza muri mu materaniro ngo ugomba kuba witeguye igihe cyose, kuko yavuze ko ari wowe torero rye. Rero ni wowe teraniro, ni wowe uterana n'umwami Yesu, ni wowe torero ry'umwami Yesu, ni wowe nzu y'Imana. Rero ni ukuvuga ngo ugomba guhora mu materaniro ari constant hamwe n'umwami wawe Yesu. Hanyuma hakaba rero abandi bazasarurwa, bo bazasarurwa ubwo Yesu Kristo azagarukana n'abera be, ubwo azabaje guca rwa rubanza cya gihe. Hanyuma hari abera bazaba barabonetse mu gihe cy'imibabaro ikomeye y'iminsi y'imperuka, ku itorero nirizamurwa hazaba imibabaro ikomeye y'iminsi y'imperuka. Nibyo Bibiliya yita les grandes tribulations de l'apocalypse, imibabaro ikomeye iyo minsi y'imperuka. Abo ngabo rero bazaba bameze nka les épis, ni ese pi mu kinyarwanda reka mba mfate urugero rutoya. Murabona umuntu arimo asarura amasaka cyangwa asarura n'ingano ndetse n'ibigori, reka mvugire ku bigori kuko nk'ubu ni nabyo byeze ahantu hose abantu barabyumva. Mu bigori rero hari ikigori kiba kiri principale, kiba cyareze nk'ubu ngubu ukashobora kuyisarura, ariko ukabona hasigayeho akandi kantu. Ubwo ikindi kiba kirimo kera ko niko kaba kakizana nk'imisatsi, niko bakagitangira. Buriya rero nibwo bita les épis, bushobora kuzasubiramo, ushobora gusarura umusaruro wa mbere, hanyuma nyuma ukazajya gushakisha utundi twaba twarabonetsemo. Nibyo bita rero les épis, ni nk'utuntu dusigara mu isarura tutari tweze, tutari dukwiriye, ukajya kudushakisha, ugashakisha. Ubwo rero ushobora kubona akantu k'agafuka gatoya mu murima wose ushakisha utwo tuntu. Rero utwo nitwo bita les épis. Abo ngabo rero bakaba ari abera abandi bazaboneka mu gihe cy'imibabaro y'iminsi y'imperuka, nabo bazaba barihanganye, abo nabo bazabana n'umwami Yesu. Rero nguko uko iyo misaruro imeze. Yesu Kristo ni nk'umuganura ku Mana, twebwe itorero ry'umwami Yesu nk'umusaruro wabonetse mu bise by'umwami Yesu. Abo ngabo bakaba aribo bagize umuzuko wa mbere ngo turi bibone. Hanyuma hakaba hari na babandi bandi bazashevosha, bakihangana bakemera muri ya mibabaro. Ubwo banze kwemera mbere, bamwe kuri bo banze kwemera mbere umwami Yesu bikimeze neza, ariko bazabona ibintu bimeze nabi. Bamwe bakemera no gutanga n'ubuzima bwabo, ariko bakemera muri ibyo bintu bikomeye kuko babonye ko burya bya bintu bitari imikino. Ariko sinakwifuriza kugeraho, kuko aho ngaho hazaba hateye ubwoba. Yeremiya havuga umuryo buteye ubwoba, akavuga ati ariko ko ndo rusiganwa n'abanyamaguru bakagusiga, umunsi uzasiganwa n'abanyamafarashi uzabishobora. Rero mu by'ukuri dukwiye kwirukankana n'abanyamaguru hakiri kare, nk'abanyamaguru tugashobora, kuko mu gihe cy'amafarashi kwirukankana n'amafarashi nibyo byaba bikomeye. Niba umuntu atakwitanga, atashobora gufata kamere ye, kuzifata hejuru y'umupanga ku ijosi mu bigeragezo bikomeye cyane, ujye ubona by'iminsi y'imperuka byaba bikomeye cyane. Ibyo mvuze rero kuri iyo misaruro, uko izo mwasozi kurikirana ushobora kubibona mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 22 kugeza kuri 23, aho Paul avuga ati ni ukuri uko kuzamurwa, ati kuzakorwa mu byiciro, ati Yesu yabanje kugenda nka premise, natwe tuzagenda nk'umusaruro, hanyuma
ahandi wabona umurongo byendanye mu Apocalypse mu byahishuwe cya 14 umurongo wa 14 kugeza ku 16 ahi byanditswe bivuga rero kuri ibyo by'imisaruro uburyo yohereza marayika kwahura umuhoro we kugira ngo isi isarurwe. Reka rero dukomeze turebe muruko uko kuzamurwa kw'itorero rero kumeze gute. Reka nongere mbanze nibutse ko ibyanditswe bitubwira iyo usomye ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cyaho cya gatatu umurongo wa cumi na umurongo wa cumi na kangahe na karindwi reka mpere na cumi na gatandatu haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahabwa ahabwa ubugingo buhoraho iteka. Hanyuma umurongo wa cumi na karindwi akavuga ngo kuko Imana itohereje umwana wayo ngo acire abari mu isi ho iteka ahubwo yamwohereje kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Ni ukuvuga ngo niba hariho gucirwaho iteka nuko abantu banze gukizwa nawe. Ni ukuvuga ngo umuntu uramutse uri mu ruzi rwenda kugutembana hanyuma hakaza ubwato buje kugutwara bakagutanda ukuboko ngo bagukure mu ruzi wenda kurohama ni ukuvuga ngo babaje kugukiza ariko noneho rero wanze kurohama hanyuma rero uruzi rukaguma rukagutwara ntabwo ari babandi baba bakwishe ahubwo uba wishwe nuko wanze kwikiza n'ubundi wari muri danger z'urupfu. Niko rero ibyanditswe bivuga umunyabyaha wese ibihembo bye ni urupfu n'ubusanzwe ni destruction no kurimbuka ariko Yesu Kristo yaje kuturambura ukuboko kugira ngo dukize ibyaha. Rero tubyumve ko mu by'ukuri ataje kuducira ku iteka yaje kudukiza ni nayo mpamvu itorero rimutegereje ryo ridafite ubwoba kuko rizakizwa nawe azaza aje kubazanira deliverance aje kubabohora iyi sigoye aje kubabohora uyu mujinya uri mu isi aje kubabohora akaga kazatera niko Yesu azaza gutwara itorero kuko atazanywe mu isi no gucira abari mu isi ku iteka ahubwo yaje kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Noneho reka turebe rero uko Yesu ubwe wenyine abyivugira mu butumwa bwiza bwa Matayo. Reka turebe muri Matayo igice cyaho cya 24 ndasoma mpere ku murongo wa 30 ku murongo wa 31 ndahera ku murongo wa 31 n'ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 21 aravuga ngo azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine uhereye impera z'ijuru ukageza indi mpera yaryo. Ni ukuvuga ngo uko nguko niko bazateranya abera bose mu birere bine by'isi abahamagare turi bubirebe tubisobanure kurenza iki cyanditswe twicyongereho ibindi hanyuma kugira ngo ashobore kubakiza hanyuma ndeka urebe hepfo uko bizagenda dusomye nk'umurongo wa 40 kugeza reka mfate kuri 40 kugeza 41 ariko aho hepfo waza wowe kuhisomera ku giti cyawe haravuga ngo icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima umwe azajyanwa undi asigare abagore babiri bazaba basya ku rusyo umwe azajyanwa undi asigare. Ni ukuvuga ngo uko nguko ndiko ukuzamurwa kw'itorero kuzaba kumeze. Yesu atangiye avuga uburyo Imana izatuma abamarayika bayo ku buryo bakusanya abera bose bakabakusanyiriza uhereye ku mpera y'isi kugeza ku mpera y'isi hose hanyuma bagatoranya abera bakabakusanyiriza mu birere bine by'isi hanyuma avuga uko ukuntu bizaba bimeze ati ni ukuri abantu bazaba bari kumwe umwe ajyanwe undi asigare abagabo babiri barimo bahingana umwe ajyanwe undi asigare kuko umwe ari itorero undi ari umupagani. Paul yaravuze ngo ni ukuri tugendana nabo bakagira ngo turasa aravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri ariko ni ukuri ntabwo tukora mu buryo bw'abantu nubwo dufite imibiri nk'iyabo ariko ntabwo ari kimwe iyo wigomwa witanga ntabwo uba umeze kimwe n'abo bafuyaraye baca mu nzira ngari nubwo muturanye mu isi imwe wowe uri umushyitsi kandi uri umwimukira. Rero icyo gihe nibwo bizagaragarira ngo umwe azajyanwa undi asigare
abantu babe bari baryamanye ku buriri umwe ajyanwe undasigare babe bari bicaranye muri restaurant umwe ajyanwe undasigare muwe mwari muri bisi mugenda muri mu mugi bamwe bajyanwa abandi basigare rimwe na rimwe driver agende abari mu modoka basigare ni ibintu bizaba biteye ubwoba rwose ariko ni ibintu biteye ubwuzu ku itoro ry'umwami Yesu ariko biteye ubwoba ku basigara imana idufashe cyane reka twihutishe ndibanda cyane mu gusobanura icyo cyanditswe rero ndibanda cyane mu Batesalonike mwibuke ko iritoro ry'Itesalonike ari rya rindi Paul yagiye kubwiriza ubwo umwuka w'Imana yamubwiraga ati abone umugabo w'i Makedonia azamubwira kuko iTesalonike ni umujyi mukuru wa Makedonia Makedonia bikaba ari muri Aziya no kuvuga ngo bari abagiriki hanyuma Paul rero Imana iramubwira ngo abone umugabo mu Makedonia aza amutabaza ngo naza batabare amenya ko umwuka wera mwohereje kujya kubwirizayo aho niho hantu yari yarabwirije abwirizayo ubutumwa bwiza mu bihe bikomeye cyane iyo usomye itoro ry'i Makedonia usanga ritari ryoroshye arahabwiriza amaze kuhabwiriza ubutumwa bwiza ubu rero Paul yari muri gereza arimo abandikira ibaruwa hanyuma abandikira agira ngo abakomeze kugira ngo hatazagira abantu kuko rero yumvise ko hari abantu batangiye kuza babayobya babazanira za doctrine zindi zitarizo reka dusome abatesalonike ba mbere igice cya kane ndasoma umurongo wa 13 ngeze ku murongo wa 18 haravuga gutyo ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye mutababara nk'abandi badafite ibyiringiro ubwo twemeye yuko Yesu Kristo yapfuye akazuka abari ko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we ubwo mwemeye biriya bya mbere mukemera yuko Yesu yapfuye kandi akaba yarazutse abari ko munizera nibi ngibi yuko Yesu azazanana ku Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we 15 Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kukuza k'umwami Yesu ukukuza ndimo mvuga ngo tutazabanziriza na hato abasinziriye umurongo wa 16 agiye kuvuga processus uko plan y'Imana imeze ngo kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru arangurure ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamurwe mu bicu gusanganira umwami mu kirede nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo kwibutsanya ubwo butumwa bwiza aha rero Paul abwira abatesalonike atanze plan yuko kugenda uko izabiteye iyo plan rero yo kugenda ikabimeze gutya nukuvuga ngo kugihe gikwiriye cyagenwe n'Imana Imana nukuvuga ngo iyo ni point ya mbere ugomba kumenya n'igihe gikwiriye cyagenwe n'Imana kubera yuko abantu bajya bigerereza bagatangira kuvuga ngo uno umwaka uyu n'uyu ni ku itariki iyi n'iyi ariko nababwira ngo ibyo ngibyo byose baba bashaka kurangaza abantu kubera yuko ibyanditswe biratubwira ngo nta muntu uzi umunsi nta n'umuntu uzi igihe ahubwo Yesu we icyo atubwira aravuga ngo ni ukuri ngo muhore mukenyeye kuko mutazi umunsi n'igihe yabivuga mu butumwa bwiza bwa Mariko igice cya 13 uhere ku murongo wa 35 kugeza ku murongo wa 36 aravuga ngo ndababwira ngo muhore mukenyeye ngo kuko mutazi umunsi n'igihe ngo yaba umuntu yamenyaga igihe umujura yinjira mu nzu ye yakaba yamutegereza ngo nangire umumenye ko nzasa nk'umujura rero uko nguko uko kuzaza nk'umujura pa akahita agenda nukuvuga ngo ibyo ngibyo bizaba mu bintu birebana no gutwara itorero niyo mpamvu avuga ngo muhore mukenyeye kandi rero mu byukuri mu guhora dukenyeye nta nubwo ari ibintu bigoye kuko ntabwo bigoye kuko nta bintu dusaba biri special
kuko ibyo dusaba byo kuba tumwiteguye ni bya bindi n'ubundi by'ubuzima bwacu bwa buri munsi tugomba kuba dukora no kuvuga ngo dupfa kuri kamere yacu dupfa ku ngeso zacu hanyuma kandi turi muri fellowship mu busabane bwacu n'umwami wacu n'umukwe n'umukwe nkuko turi umugeni w'umwami Yesu rero ntabwo ari ibintu bikomeye cyane ni ibintu byoroshye ku muntu uhora abana n'Imana ero uko guhora akenyeye nibyo ngibyo bivuga ni kuvuga ngo kugihe rero kugihe kugihe atigeze asobanura ngo ni tariki y'iningi nicyo kikingiki kirimo kivugwa hano avuga ati kugihe gikwiriye ni cyagihe rero abantu ntibakigererezeho bakivuga kuko ntaho ibyanditswe bikivuga aravuga ngo ntawo uzu munsi n'igihe Yesu niko bamubaza uwo munsi kugira ngo babyitegure niko yabivuze ingingo ya kabiri hano mu Tesalonike batubwiye hatubwiye ngo kandi bizaba ngo ari nko guhumbya muri Clanday mu Bakorinto wa mbere habivugaho neza cyane mu Bakorinto wa mbere igice cyaho cya 15 reka ndebe ko umurongo nkubona na Bakorinto wa mbere igice cya 15 n'umurongo wa 51 kugeza kuri 52 igice cya 15 cya Bakorinto wa mbere 51 kugeza kuri 52 aravuga ngo dore ngo mbamenere ibanga ngo ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya muri Clanday mu kanya nk'ako guhumbya nimutekereze guhumbya no guhumbura ngo mu kanya kameze gutyo ngo ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzambikwa kudapfa ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora n'uyu upfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu ruzaba rumiswe no kunesha ibyo ngibyo bizaba bibaye kwitorero urupfu rumaze kumirwa no kunesha nukuvuga ngo ijambo nasakagamo hariya nubwo nibindi mbisomeye kimwe kugira ngo ducunguze uburyo umwete aravuze ngo mukanya nk'ako guhumbya rero ni umwanya muto cyane ibyo bizaba mu mwanya muto cyane hanyuma aravuze kandi ngo muri ako kanya nk'ako guhumbya itorero abantu bafite amatwi mazima asanzwe yumva ubutumwa bwiza akabwumvira bafite amatwi yamaze kuzigurwa n'ubutumwa bwiza badapfuye amatwi nimwibuke twigeze kwigana icyanditswe kivuga aho Yesu avuga ngo ufite gutwi niyumva iby'umwuka bwira amatorero kandi abantu baraho bose bafite amatwi kandi abantu bose baraho banumva yavugaga rero umuntu ufite gutwi k'umwuka kwazibuwe gushobora kumva iby'umwuka rero abo bafite amatwi bazumva ngo ijwi impanda rizavuga ntabwo ari inzogera izabivuze ntabwo ari tarumpeti izavuga mu buryo bwa mu buryo bwo bwumvikana mu matwi izaba ari y'umwuka izumvwa n'abumwuka basanzwe bumva imirindi y'Imana n'ubundi mu buryo bw'umwuka hanyuma Yesu azahagarara mu bicu niko ibyanditswe byatubwiye ntabwo azamanuka hano ku isi azaba ari mu bicu ategereje abera ubwo abamarayika ako kanya bazakusanya uwo musaruro wose bakaba twamaze kubisoma hariya muri Matayo bazaba bakusanyije abera bose babakusanyije mu birere bine by'isi ni ukuvuga ngo mu majyaruguru mu majyepfo ibirasirazuba n'iburengerazuba hanyuma ibyo ngibyo bigakurikirwa nuko muri uko kubakusanya uko bizaba byagenze hari abazabanza kuzurwa abazaba barapfuye mu mwami kuko ibyanditswe biravuga ngo hahirwa abapfapfiriye mu mwami nuko ariko ko imirimo yabo igende bakurikiye abo rero bazaba barapfiriye mu mwami Yesu barapfuye bizeye nibo bazabanza kuzurwa hanyuma natwe abazaba bakiriho ngo natwe tuzahindurwa niko Paul yabivuze ngo uyu mubiri upfa uzambikwa kudapfa ngo iki kibora cyambikwa kutabora natwe duhite tubasanganira duhurire nabo mu birere wabibona rero Bibiliya ibivuga mu mirongo ikurikira reka nifashishe ino mirongo kuko ntigeze nyikoresha reka turebe ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 5 ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 28 kugeza kwa 29 wumva icyo ibyanditswe bihavuga ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 5 nageze reka turebe
Icyo Bibiliya ihavuga ni ubutumwa bwiza bwa Yohani igice cya gatanu umurongo wa 28 tugeze ku murongo wa 29 haravuga ngo ntimutangazwe n'ibyo yuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva iyo mpanda bo ngabo ngo bazumva ijwi rye bakavamo abakoze ibyiza bakazukira ubugingo naho abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Ubu iki cyiciro cya kabiri abazazukira gucirwaho iteka tuzakibona mu cyiciro cya kabiri kuzagaruka k'umwami Yesu Kristo aje kubahana. Ni ukuvuga ngo gendagarukira kuri no virgira ahangaha avuga ngo bakavamo bakazukira ubugingo abo ngabo rero nibo bazaba bagize umuzuko wa mbere. Reka nkoreshe n'undi murongo nanone uri mu byahishuwe igice cya 20 aba ibyahishuwe igice cya 20 umurongo waho ni uwa 6 naho ibyanditswe bivuga gutya reka dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu aravuga ngo ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi nuwera urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo ahubwo bazaba batambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo nayo imyaka 1000 abo ngabo rero na abazashobora kuzuka hariya tumaze kurema mu butumwa bwiza bwa Yohana havuze ngo bazumva ijwi abapfuye bazumva ijwi abari mu bituro bakumva ijwi bakazazukira ubugingo aba ngabo rero nibo Bibiliya yita uwo muzuko wa mbere hasabaho n'umuzuko wa kabiri w'ibyanditswe bivuze ngo nukuri abo ngo urupfu rwa kabiri ruzababasha bari barapfuye bazongera bapfe n'ubundi urupfu rwa kabiri ruzababasha bose batazukiye ubugingo ntabwo rero turi muri abo Imana itugirire neza hanyuma nacyo ingingo ya 5 nayivuzeho aho Paul avuga ati iyi mibiri yacu rero twari dufite ipfa izambikwa kudapfa wabibonye mu Bakorinto ba 15:51-53 hanyuma abera bazazuka hanyuma duhurire nabo mu birere hanyuma abo bose iyo kipe yose izahurira n'umwami Yesu Kristo mu birere nk'uko ibyanditswe byatubwiye hanyuma wenda wakwibaza utese isi izashobora isi izamenya yuko Yesu izabona abo bantu bazamurwa nakubwira ngo kubera akanya gatoya karimo mu byukuri basa nkaho batazabibona kuko guhumbya no guhumbura bazasanga abantu bagiye kuko tubona eno kagenda nta muntu ntabwo isi yigeze ibyitegereza isi y'abapagani ngo ibimenye Eliya agenda ntabwo abantu bigeze babimenya keretse umuhungu Elisa yari asigiye ministeri yari afite nawe kubera faveri no kwinginga ko gukomeye no gukomeza umutsi gukomeye cyane niko watumye abibona nawe abibona kubw'uko yari akeneye kubona umwitero wa Eliya hanyuma abandi bashoboye kubona kuzamuka k'umwami Yesu bari intumwa ze nabo ni ukuvuga ngo nuko bari abakiranutsi niko mpamvu bashoboye kubibona niko navuga ngo isi y'abapagani ntizabibona abakiranutsi nabo ntabwo bazareba kuzamurwa kw'itorero kuko barirebye bagasigara ubwo nabo baba basigaye kuko nabo bazaba bari buzamurwe ni ukuvuga ngo ahubwo bizabakorekeraho nabo abapagani rero ntabwo uko kuzamurwa bazabibona rimaze kugenda ariko kuvuga ngo bazasista bareba ntabwo ibyo ngibyo byo bizashoboka wanakwibaza ikindi kibazo utese kuki Yesu hare adakusanyiriza itorero rye mu isi akajya kuri iteranyiriza mu birere akarizamura isi ntabwo ari domaine y'umwami Yesu kuko ayita yaravuze ngo ntabwo itora ari iry'isi ahubwo yadukuye mu isi turi mu isi dukora akazi kandi kugira tuzaba turangije akazi rero iyo avuga mu isi avuga ko twebwe tuyigendamo nk'abashyitsi n'abimukira niyo mpamvu tuzayivamo kandi yavuze ko imigisha duteganyiza ari imigisha y'umwuka tuzahabwa mu ijuru rero niyo mpamvu itorero arizamukana mu birere ntiribe riri hano iryo torero rizazamurwa nagira ngo mubyumve neza mu by'ukuri itorero rizazamurwa n'abantu bari abategereje umwami Yesu ejo nzongera mbisubireho cyane turebe uko itorero rigomba kuba rimeze iryizeye irifite ibyiringiro byo kuzamuka tuzareba uko rizaba risa
irishobora kugira ibyo byiringiro byo kuzabona umwami Yesu uko rikwiye kuba ryitwara, mvuzeho gato kubirebana nuko rishobora kuba rizashobora kumva impanda, nuko amatwi yaryo ashobora kuba afungutse abo bantu b'umwami Yesu, uko amatwi yabo agomba kuba afungutse basanzwe bumva ubutumwa bwiza, basanzwe bumva Yesu Kristo. Murabona muri iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 10, Yesu aravuga yivuga uburyo ari umwungeri w'intama, intama ze zimumenya, aravuga ngo izanjye ziramenya, ngo ntabwo zishobora gukurikira uwundi muntu wose, ahubwo ni jyewe zikurikira, ngo zumva ijwi ryanjye kandi zikankurikira, ngo azijya imbere zikamukurikira zidakebakeba, ntizikurikira undi muntu uwo ari we wese kuko zitazi ijwi rye. Rero aho ngaho niho bitangirira kuba abantu bamenyereye kumva umwami Yesu bumva, kandi kukumva umwami Yesu ngo zumva ijwi rye, ijwi rye nta rindi ni ijwi ry'ubutumwa bwiza, ni ijwi ribwiriza, ni ijwi rivuga iby'imbabazi ze yakugiriye i Gorogota kugira ngo wemere uzakire, wemere uve mu byaha, wemere ukuboko kwe arimo akuramburira kugira ngo agukize, gukure mu nyenga y'ibyaha, mu nyenga y'irimbukiro, noneho ukemera gukizwa nawe, hanyuma ukemera kugendera mu buzima bwo kwera ubwo guteganyiriza, kubera yuko Imana ni yera, yaravuze ngo kandi nabo yahamagaye bagomba kuba bera nk'uko nayo ari yera. Rero umuntu rero umeze gutyo amatwi ye arafungutse koko, kuko ashobora kumva ijwi ry'umwami. Noneho si ukuryumva gusa, ahubwo ngo ahita amukurikira, Yesu amujya imbere, hanyuma ubundi akamukurikira Yesu Kristo aho agiye hose, Yesu akabera umwungeri ubuzima bwe. Uwo muntu rero umeze gutyo rwose yicare adashidikanya ko azabana n'umwami Yesu nta gisibya. Yesu uwo nguwo ni uzaba amugaruye, azagaruka aje gutwara abe. Nimwibuke uko yababwiye, yaravuze ngo ni ukuri ngo mu nzu ya Data hari amazu menshi, ngo iyo abadahari mba mbibabwiye, ngo ariko ni ukuri nzagaruka kubatwara kugira ngo aho ndi namwe mubane nanjye. Iyo rero ni amasezerano Yesu Kristo yaduhaye, niyo mpamvu azagaruka gutwara itorero rye kugira ngo ribane nawe, kandi kugira ngo arikize imibabaro ikomeye igiye kuzaba mu isi, ariyo mibabaro y'iminsi y'imperuka. Tujya tubona iyo hagiye kuba nk'intambara mu gihugu runaka, ukabona ibihugu bikomeye cyane biyigize gutya, byohereje bakohereza indege zo gutwara abantu babo bari muri icyo gihugu kugira ngo batazagira ibibazo. Rero na Yesu Kristo niko azabigenza, niko azatwara itorero rye. Yabwira itorero rya Philadelphia, araribwira ngo nubwo ari umunyantege nke, ngo ariko agiye yitondera ijambo rye, cyangwa mu yandi magambo nubwo ari umunyantege nke ariko agenda yumva ijwi rye kandi yarangiza akamukurikira aho agiye hose. Nubwo ari umunyantege nke ati rero nange niyo mpamvu nzagukiza kaga kagiye kuzatera mu isi yose. Rero umuntu umeze gutyo wumva ijwi ry'umwami Yesu akamukurikira, uwo nguwo ni ukuri nta gisibya, Yesu azaza kumukiza akaga kazaba kagiye gutera mu isi yose, ibihano azaba agiye kohereza abari mu isi, akaga kagiye kubagwa, hari ibyo Bibiliya yita imibabaro ikomeye y'iminsi y'imperuka. Ni ukuri azaza amukize, niyo mpamvu azaza akajogora iryo torero rye, akaritwara akarikura mu isi y'abanyabyaha, mu mubare w'abarimbuka, ntibasubire kuba muri iyo si, kuko isi izaba igiye kubona ibihano bikomeye cyane. Ejo rero nzongera nsubire kuri iki, turebe umuntu uzazamurwa azaba ameze gute, kuko nitaye ko aho ngaho tuhamenya, hanyuma tukareba itorero nirimara kuzamurwa rero bizagenda bite, hanyuma tugakurikizaho n'ibindi. Umwami Yesu Kristo rero abagirire neza. Turarangije ku bwa none, reka nongere nibutse mu mitima yacu mu by'ukuri tugerageze kuva mu bintu bya kera, mu bintu twicara nkaho tutazi ko Yesu Kristo azaza. Waguye wabyutse uhora muri hoeba. Mu by'ukuri niba hariho abandi bantu bahagaze muri kiriya cyanditswe, icyo Paul avuga ngo ntabwo murageraho muvusha amaraso mu ntambara murwanya ibyaha, bo bakaba baregeze aho bavusha amaraso mu ntambara barwanya ibyaha pe bagapfa. None twebwe mu by'ukuri nta n'urakugeraho gusaba kuvusha amaraso, ni ukwigomwa gusa cyonyine, ni ukumenya kubwira kamere yawe ngo ceceka,
ukabwira ubushake bw'Imana ijambo ry'Imana ngo karibu abari wowe ukora muri jyewe ari byo Paul abwira itorero ry'Abaroma igice cya 12 uhere ku murongo wa mbere ababwiye ngo mutange imibiri yanyu nk'ibitambo byera bizima bishimwa n'Imana niko kwikora kwanyu gukwiye ngo hanyuma kandi muhindurwe bashya mu mitekerereze yanyu kugira ngo mumenye ubushake bw'Imana mumenye iki kikunda mumenye ko aricyo cyukubaho aricyo cyo gukora rero utwebwe icyo ngicyo niko bwitanga Imana idusaba ntabwo turi kubwitange bw'imbere y'inkota bw'imbere y'imbunda bw'imbere y'abadutwika bw'imbere y'abaturisha intare y'abaturisha imbwa ngo zite ngo wenda ngo ube wavuga ko wagize ubwoba twebwe ndibaza yuko turi mu bihe bisa nk'ibitworoheye kurutaho ariko n'ukuri nitwanga ibi bihe bitworoheye ntabwo Imana yo izabura tuzi ibihe bitegerejwe imbere byo bizaba bikomeye cyane aho Bibiliya izavuga ngo n'ukuri hazabaho itotezwa ritigeze ribaho uhereye ku kuremwa kw'isi nakongera nkakubwira nti mu by'ukuri koresha neza ubuntu bw'Imana iguhaye uyu munsi ubuhagararemo neza kugira ngo bushobore kugukiza kugira ngo ushobore kuba mu mubare w'abakizwa kuko Imana mu by'ukuri ntabwo itagize ngo tworohereze itugirire neza kugira ngo dushobore gukira ni wemere kuboko kwayo ni wemere kuboko k'umwami Yesu Kristo akuramburira kugira ngo gukize wemere kwakira ubuzima wemere kubaho mu buzima kugira ngo kakanya impanda yaramukivuze ushobore kuzamurwa wiyambura ikintu cyose kikuremerera kugira ngo ushobore kuzamurwa ntabwo mu by'ukuri umuntu yaba ntawe uzashobora kuzamurwa afitiye imitwaro imutsikamire imitwaro y'ibyaha hari ya Paul yarimo bivuga abwira itorero ry'Abaroma igice cya 12 aravuga ngo nuko rero ngo ubwo tufite igice cy'abahamya bangana batyo bari abatubanjije bakaba baranesheje abo Bibiliya ihamya nk'intwaro zo kwizerwa natwe ngo nitwiyambura ibituremerera kugira ngo dushobore kurangiza rosi yacu ngo twiyambura ibituremerera ngo n'icyaha cyose kibasha kutwizingiraho ngo hanyuma duhanga amaso yacu kuri Kristo wenyine we banze ryo kwizera kwacu kandi akaba ni nawe uzagusohoza uko kwizera yatangiye muri twebwe rero reka tugerageze duhagarare mu byanditswe uko Imana itubwira kugira ngo dushobore kuba abantu bafite ibyiringiro abantu batazakorwa n'isoni ubwo umwami Yesu Kristo azaza twe kuzaba mu basigara ubushize navugaga ku migani imigani isobanura ukuntu itorero ko bizarigendekera nimwibuke reka nkotinga uriya mugani umwe navuze muri Mateo 25 aho Yesu Kristo avuga abakobwa b'abanyabwenge n'abakobwa b'abapfapfa akavuga abakobwa b'abapfapfa uko byabagendekeye ahavuga ukuntu abapfapfa baraho ngo nabo bafite amatabaza hanyuma ariko atagira amavuta n'ukuvuga ngo amatabaza Bibiliya ivuga ngo agakiza n'iryo tabaza ry'ubuzima bwacu nitabaza ni umucyo tuba twakiriye mu buzima bwacu ariko ugomba kuba maintenu umucyo ugomba kuba maintenu uba uhamaho kuba ari umucyo kuko uguma guhabwa amavuta yenda kubivuga ku bantu b'iki gihe bacana za cash power biragoye ntabwo rero wahamana amashanyarazi uta loadinga ngo ushyiremo amafaranga ushyiremo muri cash power nkuko nanone utashobora gucana itara utaguma gushyiramo peteroli kuba ufite itara ntabwo bihagije ahubwo bisaba ngo uri vomerere ni ukuvuga ngo ushyiremo amavuta kuba ufite imodoka ntibihagije ugomba gushyiramo carburant kuba rero ufite warensitaye amatara mu nzu ntibihagije ugomba kuloadinga ugashyiramo cash power ukagura umuriro uko nguko nibyo niko rero yavuze agakiza rero twakire kuba waratuye umwami Yesu ndakwakire mu buzima bwanjye ntabwo ibyo bihagije ahubwo ni ukuvuga ngo kuri uko kwizera umwami Yesu ugomba kongeraho imirimo myiza ye yo gukiranuka ibyo ubuzima gusaba kubaho akaba ari bwo ubamo uko nguko rero niko kurodinga ugumurodinga uko buke yuko bwije kugira ngo itara ryawe rihore ryaka rero bo ntabwo barodingaga ngo bashyiremo amavuta ntibashyiragamo kashpa mu matabaza yabo none rero umunsi wo kuza k'umwami Yesu Kristo urageze noneho barangije baba nta mavuta bafite batangira amatara yabo atangira kuzimazima kuko nta mavuta arimo n'ukuvuga ngo imirimo yo gukiranuka yabera iyo kumvira ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu Kristo ntayo hanyuma rero barangije barasigara muza gahinda gakomeye bagize batangira kwirukanka bajya mu bahanjuzi bajya gushakisha bagerageza gukiranuka ku munota wa nyuma ariko mu by'ukuri umukwe aba yafunze
mwibuka ko bya bizakorwa kuzamurwa bizaba nko guhumbya no guhumbura ntabwo rero waba wabonye kujya mu bahanjuzi ni waba wabagiyemo ntacyo waba wabonye imana rero dufashe reka dusenge dusoza uyu munsi tuzakomeza ejo data mu izina rikomeye rya Yesu mucunguzi w'ubukingo bwacu data buja ndakwinginga mwami uko wabwiye itororo ry'abafilipi uri mu kanwa ka Paul uramuvuga ngo wowe watangiye umurimo muri twebwe ni nawe uzawusohoza ndakwinginga mwami kugira ngo abohamagaye abawahaye agakiza mucunguzi wanjye n'abandi bari hirya no hino mwami wanjye kuko wabasha kubahamagara ukabaha agakiza ukabarinda umujinyi ugiye kuzatera ndakwereka abantu bose mu izina rikomeye rya Yesu ariko specialement itorero ryawe mucunguzi wanjye ndakwinginza mwami wanjye kugira ngo ukize abera ubakize kwiyobagiza ubakize kwishushanya n'isi yiyobagiza yishushanya mu izina ryawe rikomeye kugira ngo tugire ibyiringiro bizima byo kuzakubona twe kuzaba abajarajara nk'aba bakobwa 10 b'abapfayongo mwami wanjye twe kuzaba mu rukungu ahubwo mwami Yesu Kristo tube mu musaruro usarura mucunguzi wanjye nk'uko ijambo ryawe ribivuga murengezi mwiza ndabikwinginga kugira ngo uhishure ijambo ryawe mu matwi yacu kandi utere umwete ubugingo bwacu kugira ngo dushobore kuryubaha mu izina ryawe rikomeye mucunguzi wanjye ibyo bikorera itorero mwami kugira ngo nukuri tuzabone umunezero wo kubana nawe kandi tuzashobore kuboneka kuri uyu muzuko wa mbere imana itugirire neza mu izina rya Yesu imana yacu twiteho cyane kandi natwe tuyiteho cyane rwose mu gushakisha icyo umwami imana ashima n'icyo akunda kugira ngo abari cyo dukora kuko niwe waturemye niwe twaremewe kugira ngo dusohoze imirimo yo gukiranuka umenye ko ibyo ngibyo nugo umubyibuka mu mutima wawe bizatuma uriya munsi udakorwa n'isoni Yesu abagirire neza bye.